ndagira ngo bwana Joseph Matata hano twibuke tugira kanye ko kwibuka n'agahinda kabandi babyeyi mu Rwanda ababyeyi ndetse urebye bo batitabwaho batanamenywa batanavugwa ababyeyi bafite abana mu gisirikare cya leta RDF bara ababyeyi bafite agahinda ko kwamburwa abana babo nabo bamburwa abana babo kuko abana babo bashorwa mu rupfu urupfu rutari ngombwa urupfu rutari gupfira igihugu cyabo basinyiye ahubwo kwa Joseph Matata ababyeyi nabo nabo kwibukwa kuko barajyanwa hariya muri Kongo bakicwa nk'ibimonyo bakaba mu misozi ya Kongo kandi batazanibukwa nta n'uzabashimira ababyeyi babo mu Rwanda nabo nta n'ubugitinyuka kubegera na leta nayo ntabwo ishobora kugira iki bamarira kuko ibaye ngako bigaragara ko ariyo yabiciye abana kwa Joseph Matata ababyeyi nabo nabo kuzirikanwa ababyeyi benshi bafite abana babo mu gisirikare ntabwo bamenye abana babo bajyanywe cyane cyane mu gihe kuva Perezida Paul Kagame yajya mu bucuruzi bwo gucuruza abasirikare b'u Rwanda ndabita ubucuruzi kuko birenze ubucanshu Perezida Paul Kagame ni perezida w'igihugu cy'u Rwanda iyo afata umusirikare w'u Rwanda akajya kumugurisha akajya kumucuruza akajya kumukoresha buretwa akajya kumukoresha mu bucakara mu bihugu hirya no hino wigeze kuri mu nyungu z'u Rwanda mu bihugu bindi bikeneye abacanshu akagenda akagurisha abacanshuro ubona umwana w'umunyarwanda ugurishwa akagurishwa mu mahanga bakabeshya ngo yagiye ngo gutanganywa amahoro ngo yagiye guharanira amahoro ahandi nyamara yagiye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro yaragiye mu bintu by'amanyanga aho Kagame wasarura amafaranga abaturage bo bapfusha abana babo umuntu yazavayo bakavuga ngo ntibanamenye naho yaguye kumushyingura ntibabimenye umuntu akapfa nk'ikimonyo ibyo ngibyo biriho mu Rwanda kandi bimaze imyaka 28 irenga kuva FPR yafata abana i Bugande ikabambura ababyeyi babo ikajya kubafata ku bigo by'amashuri hari abana ababyeyi babo barize bakihana hari abana bavuye mu mashuri cyangwa bavuye mu bihugu duturanye ni ukuvuga mu Burundi muri Congo mu Rwanda bagiye no muri Tanzania bagiye basanga inkotanyi ku rugamba bagakubitwa amafuni ababyeyi babo kugeza n'uyu munsi ntibazi uko abana babo bishwe bapfuye babanje kwabeshya ngo barakingo barimo kurwana hanaha biza kugaragara ko nta bakiriho abo babyeyi nabo barababaje abo babyeyi navuga ko nabagereranya nk'uyu mubyeyi wa Kizito Mihigo nabo biciwe abana bambu abana babo barabica Kizito Mihigo yari akiri ingaragu ni ukuvuga ko bamwambuye n'ababyeyi be yaratari yashaka urugo rwe bamwambuye umukecuru nyina umupfakazi wa jenoside niwe mwana yari asigaranye w'umuhungu yashoboraga kuvuga ati uyu mwana nzajya mwiyambaza asimbure se mu kiga mu bijyanye no gukemura ibibazo byo mu muryango ariko nawe baramumwambuye ngo kubera ko yaririmye indirimbo irimo ubuvandimwe yamamaza ubuvandimwe bw'abahutu n'abahutu abatwa n'abatutsi avuga ati nabo bavandimwe aho bari turabasabira kandi nabo baradusabira ibyo yarabizize kugeza nawe bamukubise kirimo imashini irimo rangije abo bana abo babyeyi baburirwa abana kubera ko batwawe muri ubu buryo tumaze kurondora mukanye abo bose bararira yo kwarika ariko hari nabandi babyeyi bo mu gihe kiri imbere nabo bafite abana bazashorwa muri izi ntambara bazajyanwa muri iki gisirikare wenda baniyandikishije abo bana bazabiyandikishije muri iki gisirikare bazaba bavuga ngo bagiye mu ngabo z'u Rwanda ariko si ingabo z'u Rwanda zibaho cyangwa ni ingabo z'umunyagitugu witwa Paul Kagame uzicuruza amanywa nijoro atiriwe yakuruhushya haba mu nteko ishinga amategeko haba hariho hose iki kikaba ari ikibazo gikomeye cyane hejuru y'umutungo w'igihugu
w'umutungo w'u Rwanda wibwa ku mugaragaro noneho bagiye no kujya biba urubyaro rw'abanyarwanda bakiba urubyiruko rw'abanyarwanda niruzame abanyarwanda ntibazamenye urubyiruko rwabo rwarenge igihugu kidafite urubyiruko kirashira kibaho kikarangira ubu no kuvuga ko u Rwanda rwejo nta ruhari rurimo gucuruzwa rurimo guhekurwa n'umugabo umwe wigize ingunge mu ishyamba utavugirwamo utagirwa inama kuko abantu bose iyo bamubwiye amakosa ye arahaguruka akigendera avuga agashaka kubahambira murakoze urakoze Bwana Joseph Matata ahangaha ndagira mu mbereke nge ntawumba ashaka kuhagira umuntu uvuga ngo ndavuga ibintu ndafitiye ibimenyetso cyangwa bitari byo ahangaha ndabereka iyi tweet ya iyi groupe y'abanyamakuru nayo ndaza kubibabwiraho ni groupe y'abanyamakuru umuntu yakwizera yo kwizerwa aho nyine babaye ati n'urukivu Nouvelle traversée des troupes rwandaises, l'armée parle d'une cohorte militaire composée de plus de 350 soldats RDF qui viennent à renfort au M23 à Kichanga, tenue en difficulté par FARDC. Ni tariki ya bambutse na abasirikare b'u Rwanda ba RDF bambutse mu ijoro ryo kuwa 15 na 16 ariko niyo banditseho ariko ubundi bambuka amajoro menshi iminsi myinshi kuva iriya ntambara yatangira ya M23 bahora bambuka aha ngaha dufite ibimenyetso by'umuryango w'abibumbye by'aba expert w'umuryango w'abibumbye by'abantu bafite ikoranabuhanga rikomeye ryerekana aba bantu ndetse ubu ngubu bikaba bisigaye biteye n'ikibazo gikomeye kuko nta hantu bakifite bihisha nta bambuka amaso y'abantu ya za drone ijana ya za satellite magana ngahe zo zimaze igihe zicanye amaso za kamera zazo hariya kuri ya mpaka w'u Rwanda na Republika ya Demokarasiya ya Kongo ku buryo nta bambuka babareba ku buryo ndetse basigaye babikira mu nzira bataragira niyo bajya kubera ko bambuka babareba za drone ziba zibareba iki abanyamakuru bishyize hamwe bakoze umuryango nyine w'abanyamakuru nibo babivuga nibo rugero nafashe rw'abanyamakuru byizewe kuko abangaba ni mbananga yuko hagira ukemanga amakuru tuba twatanze hano kuko tuba twayavanye biduhenze hirya no hino niyo mpamvu tugomba kugaragaza ibimenyetso byose kugira ngo atazagira ikira kinyamakuru iriya tweet rero ni ikipe ni page ni ikipe y'abanyamakuru bafite bo kwizerwa kandi babikorana urukundo mu mwuga wabo murabona ko si umunyamakuru umwe si umunye si babiri si batatu n'abanyamakuru bageze ku 8 bibumbiye hamwe niyo mpamvu iyo mpaye makuru ndavuga nti abangaba nta mpamvu ihari yo kugira ngo nkimange ibyo babampaye hakaba rero hari abasirikari muri ya gishoro rya tariki 15 bigera na kuri 16 bambutse drone zibareba bamwe bashoboye kugera Kichanga kuko bari bagiye gufashayo M23 imerewe nabi abandi babarasira hagati mu nzira batarajyayo kuko baciyemo ibikundi bose abo ngabo bari muri izo nzira ngo babasutse amabombe barahashirira ibi ngibi mbivuze kugira ngo nerekane ko iyo Perezida Kagame yohereje abasirikare b'igihugu ba RDF abana b'ababyeyi bari hariya mu Rwanda
ababohereje byanze bikunze mu rupfu urupfu rugaragara kandi badashobora gukwepa kubera iki ubundi nta bundi musirikare ariko ngiyewe ndabisoma pe ndabisoma nkabisoma byose nkabicengera yohereje abasirikare ku rugamba ntabwo umwohereza nakabunda ku rutugu ubundi bari abagomba koherezanywa ibikoresho by'imbunda zikomeye zibagenda inyuma bakohererezanywa abajya kubarebera abaekereri abajya gutata nibindi bagomba kuba bafite imbunda zikomeye ziremereye zo kubarwanaho banizeye no hafi no hejuru hose ndetse ukaboherezanya n'indege zo zishobora kubarwanaho cyane cyane ko Kongo iyo izindazifite byanze bikunze ibigomba kuzirwanisha kuzibasukaho iyo rero ubohereje ibyo byose nta na kimwe bafite iyo ubohereje mu gihugu mbese mu karere k'imirwano utabahaye ibyo byose ubohereje mu rupfu byanze bikunze ntabwo ndi umusirikare ntabwo nzi bya tactique by'intuza bya isirikare ariko ndabisoma ibyo ni ibintu bitagombera ubumenyi bwa gisirikari buhambaye niba rero abambura abana babo ababyeyi babari abana b'abasirikari babamushyize mu maboko babamushinze ngo baharanire igihugu barwanire igihugu bakajya kurwanira M23 bahakana yuko ngo atari inyarwanda ngo badashyigikiye biriya ni ukubohereza mu rupfu abizi abishaka atitaye ku by'ababyeyi bari mu Rwanda baba ari abana yohereje yo gupfa indege zikabataba ibisasu mwumvise uburyo basigaye bakora amatangazo buri munsi yo gutaka abantu muri M23 ati ibisasu turashisha ni ibisasu bihambaye ibisasu bifite tekinoloji nshyashya tutazi kubera ko bibamara bibarimbura umuprezida umugaba w'ingabo akohereza abana b'ababyeyi mu Rwanda Bwana Fabien Nkurunziza mwita iki nacyo ni igikorwa umuntu yashyira muri bimwe nka biriya byo kwambura abandi bana cyangwa bagota imidugudu bakabafata abana bakabajyana kuko ababyeyi nabo bafite agahinda gakomeye ni uruhererekane nyine ni gahunda nyine ndende guhera kuri bariya iyo bajya gufata urabona nawe iyo bajya gufata abana kuri ya bujura ni bariya twahereyeho ni cyerekana ko basa nkaho babaye desespera ubwo nyine n'abasirikare bagomba kuba babona bari gushira cyane none bati wenda reka tujyane nabo bo kudufasha kujya gutwara ibyo bikoresho wenda nitugira n'Imana arabo tuzatoza icyumweru kimwe nabo bamenye gufata imbunda bagiye ku rugamba twarabagejeje ariko ubwo narwo n'urugero urundi utanze rukomeye cyane rw'abo basirikare bamaze iminsi bavugwa benshi berekanwa bavuga ko berekanwe ko bambutse babonye bambuka imipaka bava mu Rwanda bajya muri Kongo bazamuka bari ku mirongo urumva ko abo bigibiyeje ubundi ho urumva ko banishwe bataranagira iyo bajya mu by'ukuri wabiboneye izina ribikwiriye ni ugushora abana mu rupfu nta nubwo ari ukubajyana mu rugamba kubera ko abajya mu rugamba nyine ibyangombwa byose wabibuze baba bagomba kuba bafite baba bagomba kujyanwa mu buryo nabo ubwabo bafite umutekano bazi neza ko bagiye no kurwana n'uwo bagiye kurwana nawe bizeye neza ko atazabasanga no mu nzira bazagera iyo bajya ariko rero urebye uriya Bwana Lois uri make uko abanyarwanda bahashiriye kuko bariya bari kuva mu Rwanda bose bahashiriye hari abari gutabwa bagezeyo hari nabo bari gutabwa mu nzira ni icyunamo kitazashira mu banyarwanda kitazigera kirangira ababyeyi rero umva bari kurira yo kwarika nta nubwo ari bo gusa buri urebye muri make nawe ubwawe urabona ko nta mutekano ufite
urumva igihugu cyose buriye nyine kirimo kirahatakariza cyane birenze ubigega ndetse ubwawe muri makeya uraza gusanga abantu batangiye kurangisha bavuga bati mbere uko umwana wanjye yaragiye mu gisirikare none maze imyaka 5 6 7 ntaramubona urebe mu minsi mike bazatangira kujya bazana amafaranga ikibabazije cyabare ababyeyi nyine agahinda kanakomeye kabare ababyeyi nuko badashobora kubikora ntibashobora kubikora ntibashobora gukorera ikiriyo cy'abo bana ntibashobora kubera iki kubera ko babikoze nabo barabice cyangwa barabacecekisha ni ikibazo nyine gikomeye cyane ni nabyo wahereye uvuga uti barajyanwa mu rupfu kandi bakaba badashobora nta kuntu babicika ari ugusubira inyuma ni urupfu ari ukugenda ni urupfu bakavuga nyine batereka duhebere urwaje uw'Imana izarokora azafungwa wenda azarekurwe kera Imana iciye akanzu bakazajya ariko icyo cyo ni ikimenyetso kigaragara yuko abana bahashiriye ariko nkeka ko habayeho kwibeshya kwibeshya kandi kwibeshya bibaho ariko ikibazo ni uguhora umuntu yibeshya igihe icyo ari cyo cyose agafunga amaso agasa nk'aho we atagira amaraso atagira umubiri kuko uru rugamba rw'iki gihe rwo muri Congo rutandukanye rwa rugamba rwa kera rwagiye kwicayo impunzi rwo muri 1996 kuzageza muri za 2010 na kangahe kuko bigaragara ndabona Fabien ashobora kuba agize akabazo ka network bwana Joseph Matata ndizera ko nyine bakurikiye introduction nahaye ibi bintu ababyeyi bose bagira gahinda kimwe ababyeyi bose bakunda abantu kimwe iyo bajyanywe mu ntambara ababyeyi babo batazi ntibaza buni bagarutse bakajyanwa mu ntambara kubera ko ziba zihishe nazo zitabaha umutekano ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye kuko barashiriramo nyine baragenda gutyo bakagenda nk'ibimonyo bakagenda bagapfa nuko bakarangira kandi nubwo tunavuga nuboherezayo no kugeza ubu none nta n'inyungu afitemo ubu nta n'inyungu afitemo ni igihombo kubera ko nibyo nahoze mvuga kwiyambura amaboko nuko uzageraho noneho ukazasanga wari usanga ufite amaboko ukazasigara uri wenyine ahasigaye urumva nawe uko bishobora kuba bizagenda ni rwa rugero rwa ba Mussolini na Hitler yaduhaye Joseph utazi irengero ryabo uko bagiye ni ibigaragaza ko igihugu kigomba kuba kizajya mu kaga ntikigira abantu ntikigira urubyiruko n'abasirikare yemwe bagombye kuzarwanirira kubundi umusirikare arinda imbibi z'igihugu cye nicyo aba yagiriyeho akakirinda umwanzi uzaturuka hanze uzaza kugisagarira niko hose biba bimeze usibye wenda hagiyeho abashobora kujya gufasha abandi mu nzego za ONU kujya kugarura umutekano byo byemewe n'amategeko ariko nk'ibi biriho bikorwa nk'abariya mumaze kutwereka ntabwo byagakwiye kubaho bagombye kuba bari mu gihugu kweze nk'ubu nk'uwatera noneho igihugu se igihugu cyarwanirirwa nande igihugu cyarindwa nakirinzwe nande mu gihe abakagombye kukirinda bagiye barimo bashirira hanze ahubwo tukaba wenda noneho turi kwibaza n'ubwo abari mu gihugu nabo ubwabo basigaye n'abataragenda bariho batitira badagadwa kubera ko ibi ngibi turi kureba nabo barabireba aya makuru turi kumva nabo barayumva baravuga ngo ejo nitwe ku buryo ubu ubwoba bwarabamaze utaragenda nawe ubu ngubu nyine abari ari ukuraga buri munsi ubu bariya ababyeyi uri kuvuga ntibabivuga ariko buriya bamwe bagomba kuba nabo ubwabo babutuma ku bana babo bati nyabuna cyangwa abana baterefona bati ejo shobora kuba arijye ntahiwe ejo musengere shobora kuba arijye ntahiwe ibintu nk'ibyo ku buryo ubu ababyeyi nabwo nyine baradagadwa ubu ntibashyirira ntacyo bashyirira ku munwa ubu nyine ni agahinda gasa baravuga bati umwana yaragiye cyangwa ntiyagiye binashoboka ko nko igihe kigeze hano hari uwigeze kudusangiza hano
kutuganiriza rimwe atubwira ati iyo byabaye igihe cyo kurwana nka kuriya batwambura n'amatelefoni ku buryo nta ushobora no kuvugana n'uwo mu muryango rero birumvikana yuko rwose hariya abana bari kuhashirira abanyarwanda bari kuhashirira kandi byanze bikunze bazakomeza bashirira nimba bazakomeza kubambutsa narimba bigiye ndi kubona ibintu byarahindutse sinzi bo nimba batabibona kubera ko ubu muri iki gihe amahanga yose amaso ya y'amahanga yose za satellite z'amahanga zose ziri kureba umupaka w'u Rwanda ukuzengurutse wose kubera ko ntabwo numvise ari Professor Kambanda webutse kubivuga mu minsi ishize ziriya drone zitaratangira kurasa avuga ati nimubona drone zatangiye kurasa ati muzamenye yuko akabanyarwanda n'ak'u Rwanda kashobotse ati kuko burya ziriya drone nta minara kongo igira izirashisha nta n'iminara iba muri Afurika ari izirashisha iminara ihaba iba hariya mu nyanza ikontororwa n'Abanyamerika yindi gakontororwa n'Abarusiya atakenshi ati biterwa ni bikunze irasa muri Afurika ikunze gukontororwa niyo bita ngo ni George Washington hariya mu nyanja ihari ibikontorora uvuga ati buriya ni ukuvuga ko bashobora kuba banarasaho bashaka ari hose nimubona drone zatangiye gukora z'intambara hariya muri kariya karere yo bivuga ko rero ni ukuvuga ko hariya nta mahirwe rwose igisirikare cy'u Rwanda kigifite nta mahirwe yo kubaho baba bafite abarimo bikomojeho nahoze kare kuvejo ndi kureba turi gusoma uburyo abarwanyi bo muri M23 babaye ngombwa yuko bakuramo imyenda kugira ngo batagaragara kubera yuko byazaga bakapirona aho bari noneho bakivanga n'abaturage abandi bagahungira muri MINUSCO noneho bakandika amatangazo bati nimurebe FARDC iri kurasa ku baturage mbese bahindutse abaturage nubwo wenda ikiganiro atari byo cyare kigamije wenda nabyo ugiye gutuma nabyo mbivugaho biriya ntambara yo muri Kongo iriya ntambara yo muri Kongo igeze aho nigeze kubivuga hano kuri radio igeze aho nyine yagombaga kugera kuko nagaragaje ko bari abasirikari nubwo baba ba M23 nubwo baba bafite abashyigikiye iriya ntambara irakomeye cyane bangaje intambara ikomeye cyane ku buryo n'ababashyigikiye nabo baburwa bo buryo kandi bamwe batanashaka no kugaragara ko babashyigikiye murabizi bagaragara cyangwa batagaragara ibyo icyo nshaka kwerekana ahangaha ni uko Leta y'u Rwanda ubungubu ya ifite ibibazo bikomeye cyane by'amafaranga by'umutungo yashyize imbaraga nyinshi muri iriya ntambara ya 23 ku buryo stock z'amasasu za rokete za amasasu ibikoresho barabikoresheje muri 23 babiroshyeyo uziko abasirikari ba Kongo sinzi niba ari ryo bari bagamije ariko bakagenda babare batuma babirasa bakabirasa bakegerayo muri Kongo bakabirasa bakegerayo Leta y'u Rwanda stock z'intwaro iriya ntambara yarazimaze amafaranga kuko biriya bintu birahenda ibibombe bigura amafaranga menshi narebaga kuri site ibicuruza nkongiye nkunze gushakisha cyane iyo njya kuvuga ku kintu mbanzi impamvu n'uburyo ngisobanura ziriya za rocket batera imwe igura amayero hari izo nabonye zigura amayero 36 mu munsi bibaze izo batera uburyo zingana
makumyabiri na gatatu yaza ziteye abasirikare b'Abanyekongo bahunga bigeze aho minisho zirabashirana ku buryo ubu ngubu basa naho bari kugenda babafata n'intoki bafatisha intoki. Leta y'u Rwanda nayo ejo bundi tariki 15 mu ijoro rya tariki 15/16 ariko iryo nuko ari byo nifatizo nta bagiye bohereza abasirikare benshi cyane b'Abanyarwanda ba RDF muri iryo joro boherezayo abasirikare bagenda ari bikundi bibiri bamwe bagera kicanga ariko bahagera nabwo basanga abandi bamerewe nabi kandi bagerayo nabo nta bikoresho babazaniye mbese bapfira kimwe bapfa kimwe nabo basanze nta cyungo hari zada babahaye. Ubu ngo hari n'ababuze uko basohokamo abagoswe babuze uko basohokamo abari mu abanyuze indi nzira nabo abasirikare ba Kongo barabatabata abo bantu ubwo Joseph Matata ni abana b'abanyarwanda babobohererejeyo bazi ko bagiye mu rupfu byanze bikunze kuko yumwereje adafite wena nk'indege ya za mwapia adafite za blende zimuherekeje za blende za lance missile zimuherekeje ni kimwe no kugenda bambaye ubusa akabunda afite mu ntoki imboko ni kimwe no kugenda imboko boko naba bashyigikiye ahubwo bagomba kuza kuba haramforu batabifitiye uburenganzira bwo kuza ku mugaragaro ngo indegeze izane ibadepoza ahantu amakamyaze yazanye ibihumbi n'ibihumbi baze babatabare umuntu bohereza kondisiyo ababoherejemo abaziko izo kondisiyo byanze bikunze sibajyanye na mu rupfu tekereza rero ababyeyi indoro bamureba ababona yohereza abana babo mu rupfu batazagaruka bwana Joseph Matata akona agahinda gakomeye cyane kabari ababyeyi nkuko bimeze uburenganzira bw'abanyarwanda yewe n'agaciro kabo nk'ikiremwa muntu barabyambuwe babyamburwa n'umuntu wavuye i Bugande yica gakiza araza urugambo kwa yarucunze yarucungishije agafuni umusirikare uvuze uko pfo yo barezo bagize gutagafuna agafuni ku buryo umukoroneri Bagire ni umusirikare w'inkotanyi wigeze gutumira koroneri wa Ndenge nk'abaritazari noneho koroneri Ndenge nk'abatazari yagomba kuva igitarama gibutari ubereho kakamenyero ko muri fari akagenda hagezaga kubita mu kiroro ati ngeza hana koroneri Bagira ati uyu mugabo baramwica ati twebwe mu ngabo za FPR turicana uyu mugabo ugenda bwageza baramwicira mu nzira ngo ubwo baburamwica ku buryo Ndenge nk'ageze ibutara gasanga Bagira agiye kuryamisha ubwoba bwe ku manywa y'ihangu noneho ngo hageze abwira nyine abakureri we ati mumbwire mushefu ko nahageze baragenda baramubyutsa ngo azareba niba ari muzima niba asanze ari umurambo bazanye n'aro ibi ni ibikwereka ko mu ngabo za Paul Kagame ni ingabo za gafuni kuramba ntago bishoboka kuramba ni amahirwe adasanzwe abana benshi barishwe gutyo baziza amaherere nta cyaha bakoze gusa kubera ko umuyobora yamureze amurebye ikijisho amwanga amugira ishyari nibyo ni ingabo ziba mu rupfu na z'ubwazo bariya abana bajyana muri Kongo abazagaruka n'imbarwe hari uwo bazarega ngo yahunze bamukubita ifuni kandi mguhunga mu gisirikare y'u Rwanda ukavuga utagishoboye kujya imbere usubira inyuma ibyo ngibyo muri kiringi mashini ya FPR birabujijwe ku buryo abo bana imibereho yabo kugira ngo bazabeho ni bizaba ari ibitangaza by'Imana urumva ikindi kinakomeye nuko Perezida Paul Kagame ejo bundi ku mugaragaro tariki ya 17 ari mu nama y'abandi bakuru b'ibihugu bamweretse amaraporu yakozwe n'abakuru b'ingabo bo muri ibyo bihugu bya Yase
bose ayo maraporo ashyira Kagame amwerekana mutunga gatoki amubwira ati ni wowe nyirabayaza ni wowe wahindutse virusi ni wowe wabaye icyorezo muri kariya karere kacu kandi umunsi umwe bizageraho tuguteraniraho tukumenaho ngubwo ngo aba basirikare b'u Rwanda bagiye kuzarwana n'ibihugu bitabarika bagiye kuzarwana n'ibihugu bikomeye ku isi bagiye kuzarwana bashoye mu ntambara na usange bapfa bene kariya kagere nk'abo muri Ukraine bashoye mu ntambara n'abanyamerika none intambara ikaba bageze ku buce igihugu kikaba cyarasenyutse giterwa amabomba wa Rusi bakigeze kure bagishwanyaguza ibyo byose bikaba biturutse ku mwirato w'agatsiko gatoya k'abantu baba bari muri Amerika baba bari Kigali kwa Kagame bose barangwa n'umwirato umwirato umururumba n'ubugoryi byatumye bahinduka abagome akaba wari umugani mama yajyaga ducira tukira abana ati bana banje mwirinde kugira umururumba n'ubugoryi ati kuko muzaba abagome kuko bibyara ubugome none nanye ndimo kubibona mu myaka yanjye y'ubusaza ngezeho ndimo kubibona koko mama utaruzi gusoma no kwandika ibyo yatubwiraga byari byo kuko na Perezida Paul Kagame ndabona ariho ageze akaba yanafite ibyago kuko nawe nyina aherutse kumushyingura yaramupfushije nubwo nyina yajyaga amugira inama ntazemere ahubwo ngo kajya kumufunga umuntu ufunga nyina narabyumvise ndaseka ndatemba abanyarwanda nibo bagomba guca aka kavuyo bagasezerera uriya mucanshuro witwa Paul Kagame kuko atakwiye kuba gukomeza kuba perezida w'u Rwanda byaramunaniye inshingano yarahiriye so kuvuga ko azakorera abanyarwanda kandi ko atazakoresha ububasha hawe mu nyungu ze bwite biragaragara ko ziriya ntambara zose ashoza muri Congo ni inyungu ze bwite kiriya gihugu cy'u Rwanda cyagize abandi bakuru b'ibihugu twagize perezida Kayibanda wayoboye u Rwanda imyaka 13 twagize perezida Habyarimana wayoboye u Rwanda imyaka 17 abo bantu ntabwo bigeze na rimwe batera igihugu cyari cyo cyose ntibigeze batera Burundi ntibigeze batera Congo nta n'ahantu bagiye kudurumbanya nka biriya Kagame durumbanya Burundi akohereza amabandi ye akohereza indaya akohereza we byose urumva nka biriya agiye kudurumbanya Bugande akabipfa na Museveni Museveni akagomba guhandura amavunja biturutse kuko Kagame yamwohereje amavunja ibi ni ibitanga twabayeho u Rwanda rutunzwe na Congo nta sasu na rimwe rirashwe nta munyarwanda n'umwuguyeyo kubera ko twari dufite abayobozi bari bafite ubwenge buzima bajyana kunya none umuperezida dufite ubu ngubu n'umusazi wujuje ibyangombwa ambabare kumwita umusazi kw'ibikorwa bye nicyo niko bimuranga niko bimwerekana kuburyo amaze kuba ruharwa no mu ruhando rw'abandi bakuru b'ibihugu agiye hose bamutunga agatoki akarakara akishaririza akavamo yiruka akavamo yandura ariko ibyo byo kuvamo yirukanka ntabwo ari byo bituma batazamukurikiza amasasu niba mukurikiza amasasu azafata za ndege za guruca agende abazasigara bakira amasasu nibande niba abanyarwanda ubu ngubu yashoye mumbabare yashoye mu rugamba batabyumvikanyeho urugamba Kagame arimo ntabwo abanyarwanda barwibonamo ena cyo gituma bazarutsindwa murakoze urakoze bwana Joseph Matata ndetse no kuri iyo nama yaba umwanzuro turi kugana ku mwanzuro w'iki kiganiro Kagame ahikura ababyeyi b'abanyarwanda ku misozi no mu midugudu ariko ataretse n'ababyeyi bamugiriye ikizere bakamuha abana be kugera mu gisirikari none akaba akirangirije muri Congo ibyo bintu ni ibintu cyokora none bisigaye bizwi binanditse mu buryo mpuzamahanga bakaba bafite babifitiye ibimenyetso yewe bwana Fabien mu ntero nke rwose ko twarengeje amasaha y'ikiganiro ni ibigaragaza iherezo ribi rya Perezida Kagame igihe niko mbibona nibyo wari wabikomoje uvuga uti biri kwerekana ati intambara
iri kurwanwa hariya muri Kongo mu karere igeze igihe cyayo cyari gitegerejwe ni ibigaragara ko ari mwisho w'intambara muri make niko kurangira kwayo kuko uri kubireba ngarutse inyuma gatoya urebye abanye Kongo bamaze iminsi bigaragambya EAC bavuga ngo nibatahe nibagire gute ariko hari ikintu cy'igitego gikomeye cyane ziriya ngabo zo muri EAC zatsinze zarwanye n'uyu muhuza wabo uhuru Kenyatta ndetse nabonye bana mwongereye na n'indi mirimo kubera ko bigaragara ya Afurika kubera ko bigaragara ko ayishoboye ko bagiye bakavugana nabo bakavuga bati intambara tuzayirangiza itatugoye baragira noneho ari nabwo bwose mwitegure ko n'abatarapfa bagomba gupfa nimba bari abasirikare baturutse mu Rwanda batamanitse intwaro bakemeye ibyo babwiwe ngo nako batamanitse amaboko ngo bajye aho bababwiye wenda bagira Imana bazagende bamwe babavanemo babajyane kubafunga abandi bavuga bati mwe mwari abana muri abana nimujye mu bigo tubarere ubungubu bagiye bazabamara uti kubera iki biriya bagiye kunegosiya na ziriya nyeshyamba zikishima ngo babonye zone tampon ngo babonye zone neutre bazajya bakoramo ibyo bashaka ariko ntibamenye yuko ari umutego ukomeye cyane izi ngabo za EAC zabateze yuko bavuyemo muri kariya karere noneho bakajya gukwikusanya noneho bibwira ko ngo bagiye gufata utundi turere twa Masisi hariya ruguru na za Rutshuru ariko batabazi ngo ntibagomba gusubira hari inyuma byo nibishoboka barahavuye byararangiye ntabwo bazahasubira ariko noneho biha noneho za ngabo za Kongo uburyo bwo kujya kubacucuma ibahereye uruhande rumwe badashobora kujya ku rundi ruhande kuko Kongo ntabwo yashoboraga kurwana zirya furo bombi rwanza byari bigoye noneho rero ubu ngubu aho uri kuvugira ati intambara irimo irarangira nuko byagaragaye muri iriya nama ya Addis Abeba yuko babwiye Perezida Kagame ibitamushimishije nuko basanze nta numwe bari kuvuga rumwe uko bose basa nkaho bamuviriye indi imwe bakamwereka byose bakamwereka Matata yabivuzeho ko byahise bigarura ya story ka Perezida Kagame aherutse kutubwira ibyabaye mu nama y'abaminisitiri aho yari agiye guhambira Perezida we na Minisitiri w'Intebe n'abaminisitiri noneho naho umujinyi ukamurya Addis Abeba ubundi nabo ngo arasohoka ajya hanze kubera ko bitamushimishije ndetse binagaragara yuko nko mu nama yabereye i Nairobi muri Kenya y'abashefu ba eta majoro raporo abahagarariye ingabo z'u Rwanda bari baje bajyanye iyo perezida wabo yasanze itandukanye n'iyo bo bamushyiriye kuko ashobora kuba yaza gusanga ari iyo bamuhaye ashobora no kuba atari kujyayo yari kohereza intumwa rero birerekana neza ni ikimenyetso cyerekana yuko muri aka karere ka Afurika yose nta wundi muntu ushyigikiye u Rwanda muri biriya bikorwa emwe na Palais Museveni bigomba kuba we yaricecekeye ijambo ashobora aheruka kuba yaravuze bwa nyuma ni igihe abakisekeda amutumira intumwa zo kujya kumureba no kumuvugisha noneho agahita ajya muri mu itangazamakuru ati nababwiye ngo nyine ngo leta ya Kongo kugira ibibazo bikemuke niyumvikane na M23 niryo jambo ryerekana yuko Museveni ashyigikiye M23 aryonyine yavuze anaheruka ahandi ubwo nukuba kwagera yariciye ararimira ntabwo yajya kwita mu muriro cyangwa kuwa kajwiga abona ariko rero kubera ko byagaragaye ko Perezida Kagame we ntiyabishe na leta y'u Rwanda ni nabyo umuvugizi we ahora avuga ni bigaragara yuko iturufu yararangiye Amerika n'Uburayi cyane cyane kuko aribo babaga bamushyigikiye bamuri inyuma bamuri ibikoresho bamubwira ati genda turahari turakuvugira nta kibazo noneho bagiye no kwerekana yuko intambara igiye kurangira Bwana Royce baragenda bakura bazitura ya maboko bari barazirikiye igisirikare cya Kongo inyuma kubera mbarigo bari bara
baragishiriyeho kuko nticyashoboraga kugura intwaro nka ziriya ziremereye nticyashoboraga no guhabwa ubufasha ubwo ari bwo bwose bwa gisirikare bugifasha gufasha Kongo kwivuna umwanzi ariko ubu noneho byagaragaye yuko n'intwaro barimo bakoresha nta handi handi zirakoreshwa muri aka karere ka Afurika yemwe na Gaddafi wari warigize igihangange hazo yari afite kwari ukuvuga no gukanga gusa yari inzuga ahubwo hakoreshwa intwaro nka ziriya kugira ngo baze bamufate miri bamukuriwe basenye za zindi ze yarataga noneho ahungire mu muri za ruhurura z'amabyi noneho bagende babariho bamukura inyishyamba ubu rero ndumva ariho hagaragaza yuko kariya karere intambara yo rwose Kongo igiye kubona umutekano ubwo igisigaye ese bari abantu ahubwo barajya hehe barasubira hehe se barasubira se mu Rwanda biragenda gute aho naho tuwatege kuko biriko biragaragara ko ntaho kujya bafite kubera yuko no gusubira inyuma nyine nabwo ni urupfu bazagwa hariyo hari akaboko yabahereje niba kakira uko yakabahaye nta kibazo bazanye bazita hand of mercy ariko ni barya mu bintu byo gushaka kuzana ibindi andi mayeri kuri Kongo birumvikana ko ubwo bugwaneza Kongo yababwiye itazabukora ko yemeye ko bazajya ahantu ikagenda abasirikari ba FRDC bakabambura imbunda bakabavangura abanyekongo banyabo bagasubizwa mu buzima Kongo n'imiryango mpuzamahanga byemeye ko bazabasubiza mu buzima uko ni ukuboko ko kubazahura ko kubavana muri iriratural wind ariko nibatemera ku kaboko Kongo yabahaye ibyo ntabwo ari ikibazo cya Kongo ibyo ntabwo bizaba bikiri ikibazo cya Kongo gusa ikibazo gikomeye soze ikiganiro hano murakoze nari ngiye kurangiza mvuga ni ikibazo gikomeye cy'uko hari abadafite aho kujya nuko harimwo abasirikare b'u Rwanda harimo abanyarwanda kandi bashobora kuba ari nabo benshi cyangwa se bose cyangwa se ari na bose kubera ko ari abo ngabo twabonye bariho bambutswa bajyanwayo hari abandi bari baragezeyo mbere hari n'abariya bari baratojwe kera bakoherezwa mbere bakajya gutangiza ruriya rugamba yenda kubakiriho tukaba rero tubona nk'abagiye bandi kubona nk'uko wari uri kubivuga yuko icyari gikwiriye ari uko noneho ahubwo ubutegetsi bw'u Rwanda bwagombye kuva ku izima ndangirizaho bakava ku izima bakavuga bati intambara irarangiye bagakuramo kuko nkeka ko Kongo iramutse iri kubona ba basirikare bongeye bakoze umurongo bisubirira mu Rwanda ntabwo yabakurikira barasa ahubwo kukwirasa abayiza wenda kuko nabo baratwumva n'ibiganiro barabyumva byagombye kuba ari byiza aho kugira ngo bakomeze kubatabataba kuko bigaragara ko noneho buriya bashobora noneho ejo n'ejo bundi kutabarasira za kicanga cyangwa hagati ahubwo bazajya barasa bacyambuka umupaka ariho bishobora noneho kugushya bishyira none icyo gihe rero bikaba noneho barafunze burundu ubu rero icyo umuntu wenda yavuga nuko yaba byiza yuko Leta y'u Rwanda yaca inkoni zamba ku babyeyi barimo batakaza abana ikarekeraho abasigaye ikabasubiza mu gihugu bagakorera u Rwanda noneho bakareka kujya kurwanira Kongo ibyo bampatse ibihugu babizeza bashobora no kubibona baciye mu masezerano nka ya yandi Kongo Tshisekedi yavuze ati n'imishinga yose n'amasezerano yose twari twaragiranye turabihagaritse ariko mu gihe muri kubona ko mu bindi bihugu byo Uganda bagiranye amasezerano arakomeza nta kibazo ubu bariho bara benefiting Kenya na Tanzania nabo nuko bakomeje ni ukuvuga ko n'u Rwanda nabo baramutse babaye abana beza basubiza inyuma bagasubiza agatima impembero bakagira umubano mwiza bagavuga bati twumvikane kuko kuva Kongo yavuga iti
sinshaka ntitwemera kuvugana na ziranye shyamba n'abateroriste n'abantu biterabwoba n'amahanga yarise abifata gutyo kandi kugo byitwa gutyo igisigaye kimwe kikaba ari u Rwanda rubogwa kuvugana na Kongo n'uwa Perezida Kagame na Tshisekedi nta macenga nta ntaki noneho abanyarwanda bakagira amahoro abana b'u Rwanda bakabaho bagatuza bagatunganirwa tukazagira u Rwanda rurimo amahoro rurimo amata rutemba amata n'ubuki natwe twese twisangamo n'abaruhunze barutahamo bakajya kurukorera bagasubiyo aho bakubaho bashatse urumva ari cyo narangirizaho Rwanda Royce. Urakoze Fabien Nkurunziza Muita ndumva twasoreza ahangaha hari inama Bwana Joseph Matata yahaye Perezida Kagame ari izo nawe umuhaye ndumva byatubera umusozo keretse niba Joseph Matata hari cyo wakongeraho tugatandukana. Ne urakoze nta kintu nongeraho kinini uko nari narangije. Icyo gusa navuga nuko abanyarwanda aribo bagomba guhagarika uyu mucanshuro Paul Kagame ugurisha urubyaro rwabo akarugurisha mu mahanga kandi nta nyungu ruzataha. Waruzi ko n'amafaranga bahembwa mu miryango bahembwa muri buriya butumwa bw'amahoro Kagame yabambura. Je mwarabimenye nabyumvise kuri radio ya Jean Paul Turayishimye bavuga yuko abasirikare bari binumbye bavuga yuko ngo bageze mu Rwanda bagasanga amafaranga y'abadahari bakoreye muri zo za misiyo zose bajyamo za mahoro urubwo bakira muri uku kuboko agasohokera mukundi basanze amafaranga Kagame yarari ngo bagize ngo baratera inyo hejuru ikibazo kiraba ngo bajyana mu nganda ahantu sizaho bagiye kubafungira kacu ubwo urumva nyine wenda ntibazanavayo bose harimo abazakubitwa amafungo. Kuri Kagame nta nyungu y'umunyarwanda nta nyungu ishoboka ari abo bazanye nabo bavanye Bugande yagiye bakubita amafuni mu mayira ahereye kuri perezida ahereye kuri perezida wa FPR ariwe Rwigema Fred Rwigema. Ni ukuvuga rero yuko nta munyarwanda ugomba kongera kuryama ngo asinzire akeka ko Kagame ngo arimo kumuhahira reka da Kagame arihahira yabaye kirihahira kandi dufite umujura ku muhima bitaga kirihahira kera nyiri umwana batubwira bati mwabana mwe nimuve ku rugo kirihahira ataza akazi turi hene zabaga zizira kirihahira rero Kagame yabaye kirihahira birababaje cyane kubona tuyobowe n'umukuru w'igihugu wihahira utazirikana u Rwanda akaba yarushyize mu madeni abacuruza akaba yarabacuze bufuni kugeza n'uyu munsi akaba none ageze igihe ahekura abana abasanze mu ngo zabo agahekura ababyeyi nako akabatwarira abana basanze mu ngo zabo abana bitwa ko baryamye mu Rwanda mu mahoro bajya kubona bakabona baryamye mu ndiri y'igisambo kirara kibashimuta. Murakoze. Yeah, urakoze Bwana Joseph Matata, urakoze Bwana Fabien Nkurunziza Muita, mwese kuba mwabanye natwe cyane cyane abanyarwanda bakumva uburemere bw'iki kibazo cyo kuba FPR nta mubyeyi w'u Rwanda yubaha. Ababyeyi b'u Rwanda bose ibambura abana ikabajyana itabajije ababyeyi ikabajyana mu rupfu kuko ibibizi yo ko aho wagiye ari mu rupfu baba ari abasivile abana bo ku mirenge baba ari abana bo mu gisirikari bose ababyeyi babo babakunda kimwe ni ikintu rero FPR itigeze izirikana na rimwe nk'uko mu mateka yayo hano mwa bigaragaje. Ndabashimiye rero mugire ijoro ryiza buriya naho butaha. Namwe murakoze naho butaha Imana ibarinde kandi abakizito mihigo bose tubifurije kugubwa neza n'amahoro y'Imana turi kumwe turifatanije turacyari kumwe. Murakoze cyane. Ye bakizito mihigo turamwihanganisha kuko nayo baramuhekuye mu gihe tukirimo kwibuka bya kizito mihigo ariko hari abandi bantu tutabonye umwanya wo kuvugaho ni nkera gutabara abantu bavuye mu gisirikare
abo bantu nabo ngo basigaye babashimuta bakabajyana muri ya rupfu rwo muri Kongo ngo tuzabaganiraho wenda mu minsi irimo. Yeah.